Mbahereze ikaze n'abasuza inshuti z'akadasohoka abakunzi ba Waruzi ko Iwacu TV mbifuriza umugoroba mbabwira ngo umugoroba w'umugisha mwabantu mwe amahirwe kuri mwebwe dukomeza kubana umunsi ku munsi dore ibintu ntabwo byoroshye turi tariki 7 z'ukwa karindwi umwaka wo ni wa 2024 kugeza tuvuyemo twinjiye 2025 tugarutse twinjira mu makuru ari kuvugwa agezweho amakuru akomeye koko ashingiye kukuri ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu rero byongeye gukomera ubungubu abaturage b'ubwabo bongeye guhaguruka baravuga bati ntidushaka M23 ku butaka bwa Kongo. Ibyo birashimangirwa n'uburyo binjiye muri hoteli yitwa Brive Hotel basaka hirya no hino binjira muri mu nzu z'ubwiherero bareba munsi y'ibitanda muri hoteli ntaho bakumira. Ibyo turi bugarukeho urumva ko ari ikintu gikomeye. Andi makuru turi buze kugarukaho hagati y'u Rwanda na Kongo bongeye kuganira ibyo biganiro nabyo turabireba wa muntu we Judith Saminwa hari ibyo yatangaje. Ikindi kandi turinjira by'umwihariko muri utu duce ngiye kubabwira mbabwire icyabereyeyo. Turinjira mu gace ka Gasenyi, twinjire Kinigi, twinjire Kawere, twinjire Karonge, twinjire Kaniro, Loufa na Bufaransa. Turabirebaho byimbitse, turahinjira byimbitse kabisa turebe uko bimeze muri ibi bice. Amakuru yanababwiye ko ari menshi, harayo tutababwiye igurwa ry'ibifaru abasirikare 25 bafashwe twabibabwiye. Amakuru hari ni menshi mwabantu mwe uretse gato ugomba gukora igikorwa kiruta ibindi. Wowe utarakanda subscribe ndagusaba kuyikanda, ukande share, uriking, ukomenting, nurangiza ukande kukazogera wa muntu we amakuru ya Waruzi ko icyo gihe azajya kugeraho 5 kuri 5. Ikindi kandi reka ngusabe kwinjira mu muryango mugari wa Waruzi ko Iwacu TV, winjira muri groupe ya WhatsApp. Gusa winjire muzikuzanya ibitekerezo bizima kuko hari abamaze kugaragaza icyo nakwita ikinyabupfura gike. Ibyo bintu ndabyanga kubi. Wowe udashaka kwinjiramo no kumva kugendera ku murongo n'amategeko ya groupe ushaka ntiwiriguzamo kuko ningukuramo ushobora no gutakaza nomero yawe ya WhatsApp burundu. Ibyo ngibyo reka tubireke twikomereze twinjire mu makuru yacu mwabantu mwe. Twinjire mu makuru yacu kuri uyu mugoroba ko mbona ibintu bitoroshye ndahera kuyahe ndeke ayahe ko ibintu bikomeye. Ariko reka mere kuri inkuru y'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndababwira ngo hoteli yitwa Brive iri muri Lobero, ni hoteli iri muri Lobero muri teritwari ya Lobero. Ndumva ari hiri kabisa, ndumva ari hiri. Iyi hoteli yinjwemo n'abaturage b'ubwabo ku giti cyabo. Iki ni ikimenyetso simusiga kigaragaza ko M23 idakunze kuri ubutaka bwa Kongo, idakunzwe. Twarayibonye yinjiye Kanyabayonga abaturage bahunze uko bangana. Buri umuntu wemera gukora ibirometero 100 akabirenzaho bikagera mu 130 n'amaguru n'urugendo rw'amaguru, ujye umenya ko rwose atagushaka atanagukeneye. Abaturage bavuze bati rero ntabwo twizeye ko iyi hoteli itarimo abasirikare n'abapolisi nkaho bakagiye kurwanya inyeshyamba M23 ku rugamba. Bayinjiramo icyumba ku kindi, binjira mu madushe y'iyi hoteli, binjira mu nzu z'ubwiherero z'iyi hoteli, binjira bakareba munsi y'igitanda, buri nguni zose bazirebamwo. Ariko umujinya bari bafite ndatekereza bagira uwo basangamwo bari kumurya bufiriti kuko bari barakaye. Abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko bari mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, urabona ko ibintu bari gukora n'ibintu n'uburyo umutima wabo babaye. Baravuga bati ni gute duhungabanyirizwa umutekano. Twebwe ubwacu tugomba gushyigikira guverinoma yacu, tugashaka hamwe, ntidushinzwe gushaka noneho umwanzi wacu gusa. N'abasirikare bacu batari gukora akazi nkuko bikwiye, tugomba kujya kubakuraho bari bakajya kugira uti bakajya kurwana. Wa muntu we ntabwo biba byoroshye. Abo baturage baba bamaze kurakara kandi si ubwa mbere babikoze. Wareba ugakubitira ku gahinda kari gafitwe n'abaturage, agahinda kari gafitwe n'abaturage bahatiriwe kujya mu nama yaremeshejwe ari ya Butembo na General Sultan Emmanuel Makenga ndetse
na bwana Corneille Nangaa wabonaga ko aba baturage wa muntu we bafite akangononwa. Rero ntibyadutungura tubonye binjira muri hoteli bavuga ati hoteli ntabwo tuyizeye. Uri kubyumva? Ibyo ngibyo reka tubiveho. U Rwanda na Kongo byasubiye ku meza y'ibiganiro. Reka tubyinjiremo ijambo kurindi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yatangaje ko yagiranye ibiganiro na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wungirije wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Gratien Yamba Kazindi, hagamijwe gukemura ikibazo cy'umwuka mubi uri mu mubano w'ibihugu byombi. Ibi biganiro byabereye i Zanzibar muri Tanzania, ahari kubera umwiherero w'abayobozi bo muri Minisiteri z'ububanyi n'amahanga z'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC. Ku ruhande rw'u Rwanda kandi ibiganiro byanitabiriwe n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'ububanyi n'amahanga, birumvikana y'ubutwererane Minafete. Retired General James Kabarebe kabisa yabyitabiriye. Kugira ngo ibi biganiro bibeho byagizwemo uruhare na Tanzania na Sudani y'Epfo. Byanitabiriwe kandi n'abahagarariye Uganda na Kenya. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yatangaje ko iyi nama yabaye mu buryo bwubaka kandi bugamije gushaka igisubizo, aho yagize ati ba minisitiri bombi b'ibi bihugu by'ibituranyi bagaragaje ubushake ndetse bashimangira ko hakenewe igisubizo cya politike ku bibazo biri mu burasirazuba bwa DRC. Hagendewe kuri ibyo imyanzuro ikomeye yafashwe mu kubyutsa ibiganiro bya Rwanda na Nairobi. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hashize igihe warajemo agatotsi umubano, u Rwanda rushinza igihugu gufasha umutwe wa FDLR ndetse no kugambirira guhungabanya umutekano warwo. Abantu mwe ntabwo biba byoroshye nkuko byagiye bishimangirwa kenshi na Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Kongo yo ishinza u Rwanda gufasha umutwe wa M23 urwanya leta y'igihugu cya Kongo. Ni ibirego u Rwanda rwakunze gutera utwatsi. Ibiganiro bibaye nyuma y'igihe gito Perezida Paul Kagame agaragaje ko u Rwanda rufite ubushake bwo kuganira na RDC. Mu kiganiro na France 24, Perezida Kagame yavuze ko u Rwanda buri gihe twaritabiriye ibiganiro bya Nairobi na Rwanda kandi tugira uruhare mu buryo bwose dushoboye kugira ngo bitange umusaruro. Abijejwe niba yiteguye kongera guhura na mugenzi we wa Kongo. Perezida Kagame yavuze ko yiteguye. Ibiro by'umunyamabanga mukuru wa EAC Veronica Ndumva byasobanuye ko muri uyu mwiherero hari kugirwamo ibibazo bikomeye bibangamiye ukwishyira hamwe kw'ibihugu bigize umuryango. Ndumva yagaragaje ko uyu mwiherero ari urubuga rwo gusasa inzobe Mana ishobora byose. Abaminisitiri bagatanga ibitekerezo byatuma amahoro arambye agerwaho, ubufatanye mu mutekano bukongererwa imbaraga, umubano w'ibihugu bigize umuryango nawo ugakomezwa. Mana ishobora byose. Ibintu biba bikomeye mw'abantu mwe. Urumva ibyavugiwe mu muhuro wagaragayemo ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga ari u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mwenyewe Retired General James Kabarebe yari haravuga ati ese ibi bintu biragenda bite, ese biraza gukunda, ariko se niki cyananirana ibiganiro byabayeho. Mw'abantu mwe ntabwo biba byoroshye
biba bikomeye ariko nicyo kiba cyatuzanye ahangaha ngo tubabwire uburyo byifashe. Noneho tukiri mu makuru mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umutwe witwaje intwaro M23 mwabantu mwe ukomeje guhura n'akazi gakomeye ndabibabwira mbiva imuzi n'imuzingo. Ese mbanze mbinjize muri ibi bice, ariko reka mbanze ninjire Gasenyi, Kinigi, Kaweli, Karongi, muri ibi bice byose mbanze mbabwire uko bimeze, mpatotore akantu ku kandi. Nahoze mbabwira imirwano uburyo hariya muri Kirumba hano za Butembo, uburyo umwazarendo yari yasizoye umurundi imbonerakure zimeze nabi, umusadeke avuga ati hano ntushobora kuducika. Nababwiye ibibazo biri muri M23 mwabantu mwe, ifatwa ry'abasirikare, kubura imodoka n'amasasu byo kwifashisha ku rugamba, igikurikiyeho kurya aywana nimbarwa. Ibi bintu rero ntabwo byari kuza gusiga amahoro iki gihugu, uyu mutwe bitwaje intwaro M23 muri ibi bice. Rero guhera ku itariki ya mbere Nyakanga, FARDC yagize gutya, yatesheje agaciro abanzi bane mu gihe yakomeretse abandi benshi nyuma yo kugarura uturere twa Gasenyi, Kinigi, Kaweli, Karongi, Kaniro, Loufa na Bufaransa. Uri kubyumva neza? Ibi ngibi kugira ngo FARDC yigarurire ibi bice yabanje gukomeretsa abasirikari bane ba M23 muri biriya bice nakubwiye nyine. Ibi bice Loufa, Lukofu, ntabwo ari Loufa mwabantu mwe, ni Lukofu na Bufaransa, Gasenyi, Kinigi, Kaweli, Karongi, Kaniro, Lukofu na Bufaransa. Uri kumva ntabwo ibintu byari byoroshye. Aha hantu habaye imirwano, aha hantu hagaragaye abasirikare b'imbonerakure z'abarundi, hagaragaye wazarendo bo ku mirwano baba bahari, baba bakaniye bavuga bati twebwe nta mwanya dufite wo guta. Bigarurira uduce tungahe? Kamwe, tubiri, dutatu, tune, dutanu, dutandatu. Minisitiri w'ingabo Gaye Kabombo yanabigarutseho kugira ngo wumve ko ibintu biba bikomeye, biba bitoroshye. Avuga nti nta mpamvu, nta n'umwanya wo guta. Uduce tungahe? Dutandatu. Batwigaruriye abasirikare batanu bamaze kubakomeretsa ku buryo bukomeye, nta n'icyizere gihari cy'uko bazakira. Singaho nibereye se simbe babwiye. Urarabona uburyo ku mafoto mfite imbere yanjye. Ese urabizi ko abamotari b'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakuye amaboko mu mufuka bakavuga bati reka dufashe igihugu cyacu guhangana na M23? Bavuga nti gahunda ihari ni imwe gusa, niyo kuva imuzi n'imuzingo tugakubita abantu, tukabakubita. Reka tujye kwigereza abasirikare ku rugamba, tubajyane nabo baduhereze umusaruro. N'ifoto iri imbere yanjye urabona ko hari imodoka itwaye abasirikare, ariko hakaba n'abamotari rwose bavuga ati reka tubatwaze ibyangushye turebe ko twabona umutekano hano mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Mwabantu mwe reka nze mbabwize ukuri, M23 ifite iminsi mike hariya, irakomeza irwana ihahanyanyaza, byayikomerana nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaza ati reka tubahuheremo agahenge k'imirwano muhumeke kabiri mukoreshe, ndase yasamuriye ko mwakwigarura ibindi bice, ariko ntibiri buze gukunda gendeye ku gihari. Rero bikakomeza bivugwa neza ko ibi bintu bya M23 mu gihe nta kwikosora kubayeho cyangwa ngo bagire ibyo bashyira ku murongo, biraza kubabyarira amazi n'ibisusa. Niko umunyarwanda yavuze ati ibi bintu bishobora kubabyarira amazi n'ibisusa. Ntabwo biba byoroshye wa muntu we, ntabwo biba byoroshye. Ariko kandi numve ko rwose M23 ibyayo bisa naho biri mu marembera, kubera ibimenyetso byose biragaragaza ko nta garante ifite kuri ubutaka. Ariko uwitwa Judith Saminwa nawe rwose yagize gutya aravuga, nawe ari matatura wa mugani, aravuga koko
bano bayobozi bashyizweho na Antoine Felix Tshisekedi muri guverinoma nshya yashyizeho abantu bazamufasha koko. Urareba minisitiri w'intebe, wareba minisitiri w'ingabo, wareba abo basirikare, wareba noneho n'abaturage, wagira ngo baravuza bati reka noneho duhurize imbaraga zacu hamwe. Babivuze kenshi, buriya magambo agira icyo ahindura mw'abantu. Ugendeye rero kubikomeza gukorwa n'ibyagarutsweho ku bijyanye n'amahoro n'umutekano y'intambara mu burasirazuba bwa DRC, Judith Suminwa aragabisha cyangwa arizeza abantu agira ati ingabo zacu zizakomeza kuba maso kugira ngo hatabaho kugerageza kurenga kuri iki cyemezo cy'umwanzi. Baravuga bati twese turebere hamwe, tube maso, ducane ku maso mw'abantu mwe, kugira ngo imyanzuro n'inama tumaze iminsi dukora zitazapfa ubusa. Ntabwo biba byoroshye, wewe urareba ukabona impande zose muri gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, wagira ngo noneho hari ikintu cyabateje imbaraga cyangwa hari izindi mbaraga babonye batari basanganywe, kuko ku mirongo y'imbere ku rugamba ndakurahiye ntabwo ari uko byari bimeze. Ariko M23 rwose yarahagurukiwe. Ariko iyi nama hagati y'ibiganiro by'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga hagati y'ibihugu byombi, ni inama ya Rukokoma ndakurahiye. Urabona ahantu hose niyo nama iri kuvugwa, urabona rwose mu makoti meza General James Kabarebe hariya avuga nti jewe igihugu cyanjye cy'u Rwanda nzakigwa inyuma, narakibohoye, ngomba no kuba mpari habera ibiganiro by'amahoro kugira ngo numve ko ntaho biri buze kuba bigirutse. Ariko noneho reka mbabwire, ibintu bya Burkina Faso, ibintu bya Mali na Niger byafashe indi ntera, ntabwo ari bimwe bisanzwe mwari muzi, byafashe indi ntera. Ndabibabwiye ngo byafashe indi ntera, dore ko bifite naho bihuriye no kuba perezida w'igihugu cya Burkina Faso Ibrahim Traoré ubwe nta bimuhatiye, nta n'ibiganiro agiranye na Antoine Felix Tshisekedi. Ubwe aravuze ati genda ashaka kugufasha. Baravuga ko abo basirikare rero n'ihuzwa ry'amaboko n'imbaraga zishobora kugaragara no ku mirongo y'imbere ku rugamba. Nica hano mbibabwira mvuga nti mw'abantu mwe, ibintu by'agahenge k'imirwano ngo kizanishijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika karaza kubahirizwa. Baba we, ibi bintu biteye n'ubwo n'ukuri kose. Ibaze intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku munsi wa kabiri gusa w'amahoro yashyizweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri iki cyumweru tariki 7 Nyakanga 2024. Imirwano tayari bamaze gusakirana hagati y'inyeshyamba M23 Alliance Fleuve Congo n'abarwanyi barimo bahangana na Wazalendo mu mudugudu wa Matembe mu birometero 12 uva Kasege mu karere ka Robero cyangwa muri teritwari ya Robero wa muntu. Aha hantu habereye imirwano mani ishobora byose. Mbabwira ngo M23 bizayigora. Reka ninjire neza muri iyi mirwano wa muntu we, mbabwire uburyo uko byari bimeze nuko byari byifashe. Iyi ni imirwano yatangijwe n'umutwe witwaje intwaro M23 irimo irashaka kugaba ibitero shuma no guca muri humye abo bahanganye. Ni ibirometero 12 gusa uvuye ahantu yitwa Gasege. Urabizi imirwano yahabereye bwa mbere hariya ku muhanda uva Kasege werekeza Rusorobyo, aho bashakaga kunyura bakwinjira muri Robero Centre. Kuri ubu hari kugenzurwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba Wazalendo hano muri uyu mudugudu wa Matembe nibo birwaniye ubwabo, nta backup bari bakeneye, nta sadeke, nta mbonera kure. Mbabwira ngo M23 nayo ubwayo ntabwo yashobora kubahiriza akagahenge k'imirwano, ahubwo yashakaga uburyo bwo kubembekerezwa kugira ngo yideplace muri ibi bice byose byahariya muri Robero, ihita inyanyagira yinjire za Benina za Ituri. Baje gushiduka yageze ku kibuga cy'indege cya Butembo, hose yafite yamaze kwanyanyagira. Ariko aba Wazalendo bo bahise bakubita agatoki ku kandi n'abarundi baravuga
baravuga bati wallahi ndakurahiye sinshobora imirwano turayikomeza. Ikimenyimenyi ku mugoroba nta n'amasaha 24 arashira bahise basakirana ku buryo bukomeye. Ahantu rero ikintu cyaje kuhabera, M23 yaje kuza kuba yanyura muri hano muri Matembe, bageze basanga umuwazarenda ameze gutya aryamiye amajanja. Habereye imirwano wa muntu we, habereye imirwano birangije aka gace kahita gasigara mu maboko y'abawazalendo, baguma banakagenzura. M23 banyanyagiye, niwo muvuno bafite muri iyi minsi, niwo muvuno bafite rwose, ntabwo nakubeshya. Bya bindi bakubitaga ingabo z'abarundi zikabuka, wazalendo ikabuka, FARDC ikabuka, SADC ikabuka, ubundi yigezweho niyo iri kubuka ku buryo bukomeye. Reka tubivuge kuko nibyo bihari, ababishaka babyumve nk'ukuri cyangwa bavuge ko mbabeshya, ariko icyo nzi cyo niko kuri, niko byagenze. Ako gace byaje kurangira kari mu maboko y'abawazalendo, kasigaye mu maboko y'abawazalendo. Mwabantu mwe, ntabwo ibintu byoroshye, noneho ntabwo ibintu byoroshye, ntabwo byoroshye mu byumve. M23 ikwiye kwicara ikongera ikiga, igashyira ibintu byayo ku murongo, kuko amabanga yayo ari kugenda asohoka hanze ari menshi. Ngaho umwiryane, ngaho ibijyanye no kuba abasirikare bayo bitanze mu maboko y'ingabo z'abawazalendo, ngaho ibiki byose nk'ibyo. Urumva ko ibintu ntabwo byoroshye. Mu kanya baraza kubabwira ngo M23 yatsiwe abantu muri kariya gace. Ngaho niyicariye amakuru nari nyafite 5/5 aturuka ku isoko neza. Noneho kugira ngo wumve ukuntu ibi bintu bikomeye, nsoza n'amakuru. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kongera ubushobozi bwo kugenda kigura ibikoresho bya gisirikare by'ibimodoka z'imitamenwa z'urugamba. Mani ishobora byose. Izi modoka zigiye guturuka muri Turukiya, mu gihugu cya Turukiya, niho izi modoka zigiye guturuka. Ibi bintu reka tubyinjemo ku buryo burambuye wa muntu we. Utagira ngo ni imodoka nkeya, imodoka 185 z'imitamenwa. Aya masezerano bikaba bivugwa ko miliyoni 75 zizayagendaho kuva mu mwaka wa 2022. Guverinoma ya Kongo yari itegereje gushyikirizwa Katimelisiar izi ni imodoka z'imitamenwa abandi bita ibifaru, kugira ngo zorohereze igitutu ingabo zikeneye ibikoresho mu ntambara yo kurwanya inyeshyamba M23 mu burasirazuba bw'iki gihugu. Aya masezerano ya miliyoni 75 z'amadolari yo kugura ibifaru bikomeye, imodoka zo mu bwoko bukomeye. Ibifaru bya Hiziri bikoreshwa n'igisirikare cya Turukiya, gishobora gutwara abantu 9 barimo umushoferi n'abakomando. Iyi modoka ibifite uburemere bwa toni 16 kandi ifite vora yo gutegura ibisasu bya mine no kubarinda ibindi bikoresho bituruka ku ruhande. Ikoreshwa na mazutu kandi ishobora kugenda ibirometero 110 ku isaha. Babyihuta wa muntu, ibirometero 110 ku isaha. Yakora ibirometero 700, kandi yanakora ibirometero 700. Ishobora kugenda ibirometero 700. Muri Afurika ibi bifaru bikoreshwa na Gambia ifite 22 byaguzwe mu 2022. Kenya yaguze 118 mu 2021, na Uganda ifite nibura 15 byaguzwe mu 2020. Wumvise ibifaru M23 igiye kubihangana nabyo hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mwabantu mwe inshuti zanjye z'akadasohoka, reka mbabwire ngo uyu mugoroba mukomeze kugubwa neza, Uwiteka akomeze kubishimira. Dore nanjye aracyambumbatiye mu mababa yavuga ati muhungu wanjye
gukomeza kugubwa neza. Mukomeze rero namwe kugira umugoroba mwiza, mbabwire ngo murare salama, naha mu gitondo isa y'isa 12 inkoko niyo ngoma tuzasubira.